Gano the Coach RB and Mike Show. Aho tuganira kuri business mu ngingo zitandukanye. Okay, hagataho ku bantu dukurikira umuntu umuntu w'umufana wacu cyane twa Raziska. Razia. Razia aba yahageze. Yego rwose. Kandi ikiganiro buri cyumweru cyiza cyane kuri Instagram. Yarayakoze ikiganiro kidasanzwe, yarayakoze ikiganiro avuga ngo kubera iki abantu bo muri diaspora bakunze gukora divorce, abagabo n'abagore bo muri diaspora b'abanyarwanda bakunze gutandukana byihuse. Ikiganiro nakurikiye cyari kiryoshye vraiment, ahubwo umunsi umwe no kuzamutumira hano tukaganira kuri topic nko kuwa gatandatu cyane cyane tuganira kuri za topic ziganisha ahantu nkaho. Hagataho abashaka kumukurikira reka ndebe ko nashyiraho Instagram yo kugira ngo bamukurikire. Nicyo dukora, urumva twatangiye Raziska umuntu badukurikiye bambere kabisa, sibyo? Cyane rwose. None rero ko yatangiye ikiganiro, urumva twamufata mu mugongo kugira ngo abantu bakurikire. Ni kwa harya ni Dimash asanga ku cyumweru guhera saa tatu z'ijoro zo mu Rwanda bwo no mu Bubiligi. Dore ngiyi abashaka gukurikira mwakurikira hano. Hasire bicyo kiganiriro, dore iki kiganiriro rwose iki. Kandi kimaze kuba populaire byatare uko narimeze. Ni ikiganiro cyiza vraiment cyiza, yarayakoranye ikiganiro cyiza n'uwo muntu. Navanyemo ibintu byinshi. Ariko kimwe mu byantangaje nuko nasanze ngo harimo umuntu ugenda yifite mu mutwe nk'umugabo akagenda iburayi, umugore amujyanye n'umugore w'iburayi cyangwa muri Amerika, akagenda afite ipfunwe muri we mu mutwe ko umugore yamuzanye ko musuzugura bigahera. Gaje nuko nasanze umuntu ugenda. Ariko rero buriya nagikurikiye buranza nzavugana mu gikari, urumva twagize kote imwe, twagize kote y'abadamu. Nanjye icyo kintu nakivuze ntubutaha azabwira umugabo. Tukeneye na kote y'umugabo kuko buriya biragoye kugira ngo wumve side imwe ntumve side zone, right? Nibyo.